Dukomeza kwigana guteka. Hano ngiye kukwereka ukuntu natetse izi spaghetti ziryoshye, zuje intungamubiri. Hano izi spaghetti nashyizemo amagi, murabibona, shyiramo n'ubusereri nyine. Ubwo hano mba ndi kugira ngo bize bisa neza. Byari biryoshye, biroroshye kubiteka. Ngiye kukwereka ukuntu nabitetse. Niba utarakora subscribe, ukora subscribe kuri YouTube, ukore follow hano tuze twigana guteka. Hano nari mfite inyanya, mfite amagi ane, mfite seleri, mfite karoti, tungurusumu ndetse n'igitunguru. Nanone nari mfite spaghetti cyangwa se amakaroni maremare. Natangiye mbiza amazi gutyo, ntabwo ari ngombwa ibipimo, ubiza amazi nyine ubona ko ahagije. Hanyuma amaze kubira, nashyizemo amavuta, nshyiramo n'umunyu mukeya gutya, maze mpita nshyiramo za spaghetti zanjye. Izo spaghetti ntabwo uzivuna, kirazira ubundi kuvuna spaghetti ndende. Nazibije iminota nk'10, hano zari zahiye. Hanyuma nzikuramo, uzikuramo zidahiye neza, ni ukuvuga ngo uziteka iminota 10 yonyine mu mazi menshi, nyuma ukayaminina ukazikuramo. Ku ruhande nafashe amagi, nshyiramo umunyu, ndayavanga nayo nka gutya. Hano mba ngiye kuyascramblinga nyine, kuyakaranga ku ipanu, ariko nkagenda nyavangavanga. Nashyizeho amavuta makeya, nshyiraho ya magi yanjye nyine gutyo, hanyuma ngenda nyavanga. Uyavanga nyine ku muriro muke kugeza ahiye nka gutya, warangiza ugahita uyashyira ku ruhande. Turahita dufata ipanu nanone, dukarangeho tungurusumu mu mavuta, dushyiremo igitunguru nka gutyo nagiye mbikora. Ibi bintu ntabwo bigoye nyine, ukurikiza utu du steps. Ushaka video igenda gake iri kuri YouTube. Nashyizemo karoti, nshyiramo n'umunyu kugira ngo karoti zishye vuba, ndongera ndabikaranga. Hanyuma karoti zihiye, hano nashyizemo itomati. Ni ukuvuga ngo ibi byose ni uko twagiye tubitegura, biri kuri YouTube, ugenda urebe kuri YouTube, ni Chef Kazino. Nashyizemo tomato paste hano. Hano ugenda wongeramo amazi, ya mazi twatekesha amakaroni, ugenda uyongeramo gake gake uko ubona amazi akamye, ushyiramo dukeya. Shyiramo isukari, shyiramo Maggi. Kariya gasukari ni ukugira ngo acide yo mu nyanya igabanyuke. Hanyuma hano nakoresheje onja, ariko ufite paprika niyo wakoresha. Shyiramo na black pepper, hanyuma mbivanga muri ka gasosi. Uribona ko aka gasosi kamaze kumera neza, kano wanakarisha n'ibindi bintu byose ushaka. Hanyuma nashyizemo za spaghetti zacu, mpita nzivangamo nyine. Urazivangamo gake gake utazicagaguye, uretse ko iyo zitahiye neza ntago zapfa gucika rwose, ariko uzivanga gake gake nyine wigengesera kugira ngo zidacikagurika. Hanyuma maze kubivanga neza bifirinze ka gasosi, mpita nshyiramo amagi, shyiramo n'udusereri hejuru, ndongera ndabivanga ngo byivange neza. Ni ibi gusa, urabona ko byoroshye kubiteka, biraryoshye, birasa neza. Wabyitekera cyangwa ukabitekera umuntu wayagusuye, ukabirya nyine saa sita cyangwa se nimugoroba. Niba utarakora follow yikore, ukore subscribe kuri YouTube, dukomeze twigane guteka. Mugire ibihe byiza.